TV uyu ni Emmanuel ni Face Mbagomeshe kureba ma ekara yanyu uyu umwe mu bantu be bari kuzamuka neza cyane muri comedy tuza kuba tubashirira iyo yo kwa subscribe kuri channel yacu ya YouTube kandi reka tukomeje gushimira abantu mugenda mukora share ndetse n'abantu bakoze subscribe bose aho bari ku isi ntucikwe reka tuzamukanye twakirimo tubirwa wacu uyu munsi enjoy the show uri kuzamuka neza cyane muri comedy turi kubona cyane muri iyi minsi ukorana na Attention. Umugabo Arthile Nkusi avuze iki kuri Farimers? Ikintu Arthur avuze namwita niwe wanzamuye. Mufata nk'umuntu nyine ukomeye cyane ni role model, ni boss niko nabivuga ni unzamura ibintu byose mbese ni boss wanjye. Yego. Nicyo namubwira. So, to be Arthile ni boss wawe ariko ntabwo tuzi uburyo abo boss bo muri comedy ko ntabwo muri mujya mu studio muri codinga nk'uko tubona abahanzi bari codinga ngo sinzi ukuntu wadusobanura uburyo ki Arthile ari boss wawe mu buryo bwa comedy muri gukora wa stand up muri iyi minsi uburyo ari boss burya boss wawe ni umuntu utuma wenda ari ikintu ugeraho mu buryo runaka niho nshakira nk'ibiraka nshakira stage zitandukanye ibitaramo bitandukanye niyo mpamvu nyine nise boss ariko ubundi ni narenze boss niko nabivuga yego bivuze ngo Farimers ari muri management ya Attention kugeza ubu ngubu ubu ngubu ni muri management ya Attention umuntu ugushaka kugira ngo abe yagutumira mu gitaramo cyo ashaka ko mukorana abaza ati aramubaza nase n'ubyumva ariko se ubundi akenshi ni bubi nshakira nshaka wese ibyo ari byo byose urabyumva ngomba kumunyuraho ndashaka ushowinge abantu yuko Farimers ari umukomediye nakiri hano kuri Precision TV okay kugira ngo nereke abantu ko ni umukomediye se ukuntu wakiyintroduza nyine nk'umukomediye uri kumva ndi gusaba joke urimo urasaba joke ubundi abakomediye iyo ukomeza kunganiriza bari kuzibona ubundi hari ukuntu ubwira umuntu ngagusetse ariko akenshi iyo umubwiye ngagusetse nta nubwo agusetsa cyane gusa hari ikintu kimwe ngiye nkunda buriya nikundira abakongomani cyane abakongomani ndabakunda bya hatari abakongomani kuri iyi si mbakundira ikintu kimwe ngo nta kintu na kimwe cyo mu mazi batarya uretse ubwato bwonyine ibindi byose barabirya nicyo kintu mbakundira cyane Farimers twakubonye akenshi ukora muri Seka Live hari amajoke wagiye ukora agenda akundwa cyane ndetse kugeza ubu ngubu hari aga challenge umaze iminsi ushyize hanze kari kugenda kabikora biriya bintu biri kubyakira gute merci biriya bintu biri kubyakira neza cyane kubona nyine ibintu bikora abantu bakabyakira neza kandi bitanakugoye ntabwo nakubwira ngo byarangoye kabisa nyine biri kubyakira neza muri rusange kuko nyine biranshimije bituma nkora cyane watekereje gute gukora akantu kariya byakujemo wari uri mu yihe mudu dusangize ukuntu inspiration yaje yo gukora iyi ya challenge uburyo wabitekerejeho muri rusange rero ukuntu byagenze ubundi nari nagiye muri shoot yo kwifotoza bisanzwe ko hari amafoto Arthile yari yansabye ntabwo nkunda kugira amafoto cyane njye ntabwo nkunda kwifotoza biba ngombwa ko njya kwifotoza ngiye kwifotoza rero nsanga umuntu wari kumfotoza afite na kamera noneho arambwira ngo agiye ku kamera ndi mu muhanda aho ndavuga ati se urankamera se ndimo ndabyina kubyina ntabwo mbizi fata umwanzuro wo kuvuga rero ngiye kuvuga rero mpita nigira umunyamakuru nkora kariya kantu nyine kuri ngiye kubona mbona kanakoze ibitangaza ngewe ntanakeka ubona karamamaye cyane ko no muri ino minsi Farimers challenge ubona yuko iri kugenda igerwaho nk'uko mubibona uyu ni umuhanda
kuriya no murongo w'umweru biriya n'indabo biriya n'etaje biriya n'insinga si ibyo gusa kandi uyu ni umuntu nk'uko mubibona rwose twahoze tubabwira kare aha ngaho mwabonaga twari turi uyu munsi twari turi mu muhanda ni Paris Merci Comédie Nationale upcoming event mufite ndashaka nayo ugire uburyo uyiganirizaho abadukurikiye kuri Precision TV ya show tugiye gukora ejo bundi kuri 31 ni Sekana 4G tuzaba turi hano mu mujyi kuri 4G Square turi abakomediye benshi Sekana Rising Stars turi benshi na rutura zaba hari new event nyine iri hano hafi niyo turi gutegura Apa yo gukora ibitaramo uri gutegurirwa na Attention hari uburyo utekereza wowe bwo kuba watangira kuba wakitegura ibitaramo event Kigali cyangwa se wenda no mu ntara ibitaramo byo yego mfite tuwa mu bigo by'amashuri ya secondaire guhera ku itariki zirindwizwa cyane itariki zirindwi cumi n'eshanu ni ibigo birenze nka bitanu nimba ntibeshye byari Kigali gusa oya nta na kimwe cy'i Kigali kirimo abantu b'i Kigali ntabwo bajya bapfa guseka bro yo afite imyaka ingahe nasize indangamuntu mu rugo ariko nimba ntibeshye se n'ingahe ra mfite imyaka cumi n'icyenda mfite imyaka cumi n'icyenda watangiye komedi ufite imyaka ingahe ntabwo nakubeshya komedi ibiri nyine nyigiyemo neza ndangije secondaire ariko niga sinya 6 ngo natangiye performinga ijoro rya rutura second live kabiri gatatu ariko ikibazo n'abantu twiganye primaire yo tuvuganye bambwira ngo nasetsa ubuso sirakubeshye ngo natangiye comedy ya yego Paris Merci ku myaka ya 19 are you single single gusa sahu single single be serious nagize ngo ni single and searching wapi single pure pure single okay Paris Merci akunda kurya iki mu buzima busanzwe njye ntabwo njya ndi ibintu byinshi njye ibintu byoroheje gusa ntabwo njya ngora ubundi nkunda umuceri ibijumba imyumbati inyama ibintu byoroheje dodo amateke ibirayi kawunga ubwiru bw'imyumbati igikoma icyayi ntabwo njya ndi ibintu byinshi kuri muri make njye ntabwo njya ngora ibyo bifite nanjye rwose twavugana neza Paris Merci weekend y'ibi biteye gute weekend yanjye iba igizwe n'iminsi ibiri kwa gatandatu no ku cyumweru noneho si uko se weekend ubundi iteye mpande na weekend y'iminsi ingahe yo gukora cyangwa ushatse kumbaza ibintu ubajije muri weekend uburyo wowe iba yoroganyije birumvikana n'iminsi ibiri ariko hari uburyo weekend yawe uyitegura n'uburyo iba yoroganyije utandukanyije n'iyindi minsi tuba turimo guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatanu okay weekend yaje kubona ibimeze ubundi akenshi weekend comedy nibwo dukora njyewe niyo nta gitaramo gihari muri weekend nibwo ngira ndandika black nibwo nzinyuramo nkareba ariko ubundi mu gitondo kuba bimeze ndabyuka njyewe ntago niga nta n'akazi ngira ubwo ndabyuka nkaguma mu rugo yego namara gufata breakfast nkajya muri buse nabwira kuri whatsapp nabona message zitarimo zirampereza ibintu nshaka ahita afata agenda zanjye ntangira kureba muri blog mba naranditse amayidiyazi atandukanye nk'aya developer ku cyumweru nkajya gusenga umwana wa pasiteri ntabwo nasiba nasibye byagaragara nava gusenga ntaryama nuko nguko Merci ukunda kumvikana uvuga ko umwana wa pasiteri koko Merci papa yiwe ni umupasiteri papa ni pasiteri ariko urusengero rwe bararufunze nta parikingi bigira ariko nta mukristo n'umwe ugira imodoka nicyo kibazo kibajije uratekereza iki ku bandi bana bashaka kwinjira mu mwuga wa comedy wabagiye iyihe nama cyangwa se wababwira ko ni ibintu byoroshye cyangwa se ni prosesi igoye cyane n'ibintu sinzi nyine gira uko uha ishusho abana bashaka kwinjira muri mu mwuga wa comedy ubatinyire cyangwa se ubatinyishe niba ari ibintu bigoye cyangwa byoroshye kwinjira muri comedy ni ibintu byoroshye sinavugira ko byansabye nta kintu kigeze binsaba ntabwo wishyura icyo ni icya mbere kandi comedy industry yo mu Rwanda irimo irazamuka ahubwo nimba ari undi mwana wumva ko ashaka kuyijyamo nayifatira mbere ikizamuka kuko ntabwo iragera hano ariko ntabwo iri hasi ikintu bisaba ni kimwe hari artist ya Attention
gifasha abana nyine batandukanye fa kuri talente kandi ukora ibintu ushaka burya rije nafite ufite impano y'ikintu ariko urubuga utagikunze cyangwa nakore cyane ntago impano yagaragara wowe bikore babikunze komedi unda akenshi abantu bakunda kuyifata uzari warigeze tse umuntu akakwita ikigoryi yego ariko komedi ntago ari ubugoryi yose nimba basetse asetse ikigoryi gikwiye yego n'ibyo byose buriya sinzi nawe ntago abari muzima ariko sicyo nshatse kuvuga komedi ntago ari ubugoryi burya gusetsa abantu ni impano kandi ni ibintu byiza abantu gushimisha abantu abantu bakunda no guseka buriya no gusetsa abantu urumva ni impano nziza genda nayo waburiya none wowe nka Messi hano mu Rwanda dufite abakomediye hari abari muri Comedy Night hari Artire nawe yahoze muri Comedy ese ubundi Artire aracyari muri Comedy Night ewa nibyo bintu ko sinzi gusa Artire nubundi ayibamo Comedy Night bo impamvu nari mbikubajije ni uko nari nguhaye urugero rw'abakomediye tubona hano mu Rwanda akaba ari umwe mu bantu batangije Comedy Night ndagira ngo icyo ninda kubaza aho ngaho ungire niwe mu komedi mu Rwanda ntabwo ngiye kuvuga ngo ubona arenza abandi cyangwa se ubona afite ikintu runaka arusha abandi ahubwo ndashaka umbwire niwe mu komedi wowe uvuga ati cyakoze uyu mugabo aranze cyangwa se uyu mukobwa arasetsa nabonye n'abakobwa basigayemo bafite muri komedi yego ariko icyo wabonye abakobwa gusa mwana wowe sinzi ikibazo ufite kabisa kuko yari baritegereje imagine yuko n'izina gishobora gusanga n'aryanditse muri aje n'ubundi kihari cyo uramuzi ntabwo bisa batazi gusa sinjaka kubaza uwo ari we barahari dufite abakobwa nyine barahari gusa umukomedi nge nemera mu Rwanda nemera ewa si ukujyaho ngo nirarire uko ari iki n'iki ni Artire kuko njyewe unarebye ku twahuye twahuye kubera kumwemera njye naramwandikiye inshuro zirenga nk'eshanu kuri Facebook bro ndakwemera ndashaka kuba umukomedi icyo bita sini wowe urasizi wowe sini ya Facebook iragatsindwa yo nono nanjye mbona ko kabaye ubururu nko kuri WhatsApp ewa icyo gihe ngiregere kuyikoresha wenda nka Messenger ariko Facebook twakoreshaga nyine nari ndi ku ishuri zo kumashini ewa agera aho ngaho aransubiza arambwira ngo nyine duhure turahura duwe rero ngenda nateguye brage ngezeho nanazibagira kubura n'abatari bo muvuzi w'umustari muri cyo mvuga imbere rero mbisone ziranishe mubwira utu brage tw'amafuta yatambwira ati wey reka kugira ubwoba kabisa relax ewa ndakora bora ahita nyigisha ukuntu bakora brage iki n'iki turatandukana bwa kabiri duhuye ewa nahise mwemeza na sama stage yo mu ijoro rya rutura mbona sebu na Ben Ganj ara uri bukaburaga ya be wabo warakoze kuri stage nk'iyo ngiyo tuvuge niyo yari kaze kuri wowe ntabwo wenda ariyo ikaze wagiyeho ariko uri kumva niyo stage ya mbere warugiye iri abantu benshi nyine ufite audience uri bukaburaga wakoze ukabona ishimishije aba eh nakoze brage abantu benshi baranayizi na YouTube nimari ni brage navuze navuga ngo ibaze nka rutamu abaye past Eh. Bana rutamo kuna vuga make. Ma kuna ureba bay pastor akaba yimarabwiriza kanya ko. Ngore ka dusame muri Petero. Petero gice cyangwa umurongo wa kabiri. Yes abaza Petero Petero abantu bavuga ko ndinde. Petero arasubiza ngo bamwe bavuga kuri Elia. Cyangwa umwe mu bahanuzi. Yes arongera abaza Petero ngo yimuvuga ko ndinde Petero arasubiza ngo Kristo Mesia. Petero arabikoze. Yo brage yakoze umuti bro. Arangira atekeje cyane. Yo bora yakoze umuti kabisa ndayukaniyo yari ya mbere stage ya mbere yo kandi yaranakoze ari gutegura brag uzingira setsa abantu ugasanga ntibarakaye ntibanasetsa ahubwo barakurenga n'abari bose yo ni uko nguko kabisa yo bo aho umaze kugera n'ama stage menshi umaze kugenda ukora umaze kugenda ugeraho ni iyi stage uvuga ati wow amazing stage ntabwo nzayibagirwa yarashimishije kabisa stage yanshimishije kuva natangira comedy ni Seka Live kane kubera ko niyo Seka Live yajemo abantu muri family ubundi njye nabikoraga buturi niko babyita nabikoraga bitemewe njye ndibuka hari ama Seka Live gatatu natashye mu rugo batabizi na performing babimenya nasubiye ku ishuri icyo gihe bakambaza ati sasa waratashye ntiwatubwira nabaga ati oya zira story banditse ni za kera byabaye turi muri vacance kandi sinari kubabeshya babibona ariko niyo Seka Live yanshimishije kuko yari mu abantu muri famiye ni naho bahise bampa uburenganzira ati ewa najya muri rwenya kabisa njya muri komedi ukore niyo yanshimishije kandi si no kuba muri famiye yatumye
nishima cyane cyangwa kuba baraje nanakoze neza. Yes, dusoza rero Fari, merci. Wagira ikintu ubwira abakunzi bawe ndetse ukagira n'ikintu wasaba abantu bose bazikurikiye Precision TV. Ikindi kandi ndasaba Brag isoza. Ewa, ikintu nabwira abakunzi banjye cyangwa se abantu bakunda ibikorwa byanjye cyangwa bakunda comedy muri rusange, bakomeze badushyigikire kuko comedy buriya ntabwo abantu barayumva neza bose, ariko comedy ni umwuga mwiza, ni impano nziza, nawe uyifite ewa ngwino dukore. Ikindi nababwira ba nkoresha social media nanjye bamukoye icyo utikinnye kuki ntikinnye mwana reka mbikore kuri Instagram nkoresha Fari merci, kuri Facebook nitwa Ndarutse Fari merci, nizo ngizo nkoresha. Nimero za telefone zo ni MTN muzihamagare nta kibazo ziriho cyangwa simbizi. Merci wakoze cyane kwitabira ikiganiro cya Precision TV The Celebrity Case. Nubwo tatwizere ko nitugukenera tuzakubona kuri Precision TV. Yabana namwe mwakoze cyane, mukomeze kudushyigikire tuzamure impano. Warunsabye Brag yanyu ari Brag ni Brag nakoze narangi performance yo abantu barayikunda cyane. So urabizi mu Rwanda buri kintu kigira icyangombwa, icyangombwa cy'ubutaka, icyangombwa cyo kuri ingaragu, icyangombwa cyo kubashatse, icyangombwa cyo kufite ibyangombwa, iyo ni icyangombwa cyo kuba ukishyura kirahari. Ubizi se? Ndabizi kabisa. None ejo bundi nagiye ku murenge executive arambwira ati merci, ufite icyangombwa cy'amavuko? Nanjye ndamubaza se bayobozi uri gushidikanya ko naravuka kwe navuye. Ariko ntabwo nabitinze.